hari ibyo wibwira ko ufite utagifite. Ubundi mu gusenga kwa muntu, mu gusaba kwa muntu, akenshi narababwiye ngo iyo Imana iguha ikiguhaye gifite inyungu cyateganyirijwe kigomba kwinjiza. Hanyuma iyo umaze kucyakira ukajya ku isoko cyangwa se ukajya kwitseta aho ugomba kubyariza umusaruro cya kindi wahawe, ni ukuvuga ngo iyo ugezeyo Imana ikomeza gutegereza inyungu ya cya kindi wahawe. Hanyuma rero iyo ugezeyo uyu munsi wa none hariho abantu bahawe barajyana, bageze aho bagomba kubyariza umusaruro icyo bahawe bararekura. Niba twabyita ko barekuye, niba twabyita ko batazi ko icyo bahawe kigomba kuzana inyungu, igihe iyo kigeze ngo uwabahaye yakira inyungu y'icyo bahawe, ategereza inyungu akayibura. Ese biterwa n'iki? Mu buzima bwa buri munsi dufata ko umuntu ari umukire, ariko nta muntu ushobora kuba umukire atarasobanukirwa ikintu ashobora gukuramo bwa bukire. Ubukire ni muri cya gihe umuntu yafashe igikorwa runaka, akazi runaka, akagashyiramo imbaraga, nubwo twaba utuzi dutandukanye, ariko ukaba wamushaka muri bwa buzi cyangwa se muri za bizinesi, igihe icyo ari cyo cyose, anytime, ukaba wahamusanga, sibyo? Ntuhamubure. Ibyo bikorwa akora yashyizemo imbaraga nibyo abyaza umusaruro, hanyuma hakabonekamo inyungu ndetse inarenze ibyo yashoye, kuko umutima we uba uhorayo. Kandi iyo uhorayo, byanze bikunze ahari icyuho icyo ari cyo cyose arakontorora cya cyuho akagikuramo. Tugiye kurebera hamwe rero ni iki gituma umukristo wa none Imana ireba ikabona ibyo yahawe atakibifite, kandi hari abibwira ko bakibifite. Turabasuhuje bene data, nshuti z'umusaraba mwebwe mwese mudukurikirana ku gicaniro Kibanga TV, isoko y'ubutumwa bwiza, ubumwe bw'abanyarwanda n'abanyamahanga. Ni Pastor Theogene ku gicaniro Kibanga TV. Nk'uko tumaze kubivuga hejuru, uyu munsi tugira ngo tuganire, turebere hamwe ese ni iki wahawe utagifite, cyangwa se ni iki wahawe ariko uyu munsi wa none ukaba udatanga inyungu z'icyo wahawe. Ntabwo turi bwifashishe Bibiliya gusa, kuko Imana yaduhaye ubwenge ndetse yadusigiye Mwuka Wera kugira ngo adufashe kurushaho kwegera cyane ubwami bw'ijuru, noneho nabwo butwegereze icyo butwifuzaho. Ni ukugira ngo rero turusheho kwinjira, ndagira ngo wisuzume wowe ubwawe, urebe muri uyu mwanya ubundi kuki abantu banibanda kuri Bibiliya cyane, kandi Kristo yaravuze ngo ntimukigengwa n'amategeko, kuko n'ubu gusoma ayo mategeko ntubasha no kuyegera, ntubasha kuyatinya, ntushobora cyangwa se ntushobora guhunga ingaruka zishobora mu kuva mu kwica aya mategeko. Hari ibintu tudakwiriye no kuvuga ngo dusome muri Bibiliya gusa. Aha niho hantu tugiye kwinjira. Ni ukuvuga ngo rero
Imana yahamagaye umuntu. Reka tubone gusenga. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, Mana itareba nk'abantu, uyu munsi uduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire n'ubwoko wiremeye, abahungu ndetse n'abakobwa, kandi abanyitorero n'abandi bose bataraba abitorero ariko kandi bategerejwe n'imbaraga z'itorero arizo za Kristo. Reka uyu mwanya ubanye natwe, ubane n'abadutega amatwi, kandi Uwiteka nyir'ibihe, ubutumwa bukore ku mitima ya benshi, Uwiteka, kandi ubahindure. Urakoze, turagushimiye rero ko ubana natwe ukatwambika imbaraga mu izina rya Kristo Yesu, amen. Muvandimwe wo muri icyo gicaniro Kibanga TV, rero ndagira ngo tuganire ku kiganiro cyacu cy'uyu munsi kikubwira ngo hari ibyo wibwira ko ufite kandi utagifite, cyangwa se hari ibyo ufite uwaguhaye ategereje inyungu yabyo cyangwa se yacyo, icyo wahawe kandi akaba atayibona. Ni iyihe mpamvu? Icyo wahawe ni igiki? Nakubwira ngo rero twavuze ngo umukire. Hari umuntu wahawe itaranto. Hari umuntu wahawe itaranto, cyangwa se akazi, cyangwa se impano y'urukundo. Igihe wahamagarwaga, ubundi tuvuze ngo umuntu yakijijwe aba yakuwemo ibibi agashyirwamo ibyiza, kandi ibyo byiza ababishyizwemo n'imbaraga y'Imana, ibitegereje ko bya byiza bizashyirwa mu bandi bantu uzagendamo, hanyuma bigatangira bigahindura abandi. Bitari ngombwa ko Imana yimanukira. Oya, Imana no kuvuga ngo uko imeze, imbuto yayo iyibiba mu muntu igamije ko izasandara ikagera hose. Ariko twebwe nk'abakristo iki kintu tujya tukibagirwa. Ni ukuvuga ngo rero niba iguhaye imbaraga yayo, ikaguha akazi cyangwa ikaguha impano runaka, muri make tuvugire muri rusange tuvuge ngo urabatijwe, urahinduwe. Ntabwo ibi bikoze ngo uhindurwe we, ahubwo ibi bikoze kugira ngo uhinduke, nurangiza guhinduka uhindure, ugenda uhindura abandi. None rero hari ikibazo kigaragaza yuko icyo wahawe ngo kiguhindure wibagiwe icyo uri cyo cyangwa se icyo ari cyo. Urangije kukibagirwa, Imana yo yicaye itegereje inyungu ituruka muri wowe. Ariko se iyi nyungu koko izaboneka? Abantu benshi mu buzima bwa buri munsi, uyu munsi uzitegereze, hari abantu usanga Imana yarahaye akazi k'ubucuruzi, hanyuma ikikwereka ko abantu bibagiwe, yagera muri ka kazi agashaka kuba umusitari muri ka kazi. Kandi Imana ntigira abasitari. Imana nta basitari. Niba warerejwe kuba ubwoko bwatoranijwe n'Imana, nta kindi kintu ukwiriye kugira ute kwiyegurira. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ubutunzi bwe bwo buramufata bukamukoroniza. Nta bindi bintu bishobora kumukoroniza biza biturutse ku ruhande ngo bishoboke, kuko abazi neza cyane ko umunsi yagize ibindi bintu arangariramo bizamutera igihombo. Ariko Yesu, nta bantu, wenda barahari bake, ariko sinzi niba n'abandi bajya babisobanukirwa. Biragoye kubona umuntu wiyeguriye kuba umutunzi w'iby'Imana, yagera muri ka kazi Imana yamuhaye agashaka kuba umusitari muri ka kazi. Niba ari ubucuruzi, agashaka kuba umusitari muri ba bacuruzi bagenzi be bagendana mu modoka, bagendana na hehe, nabo bagatangira bakajya muri za mani, bagatangira. Hari abadamu bamwe na bamwe muzababona cyangwa se muzabumva, ukajya kumva ari kuvuga amagambo y'urukozasoni ari mu bantu bagenzi be, kandi nyamara Imana yo yari yiteguye ko nagera muri ba bantu, we ari we uzajya wumva bavuga amagambo y'urukozasoni, akabwira ati mujye mudukura abazimu hagati, cyangwa se agaceceka. Ahubwo bo bakajya bumva bakeneye kumva amagambo aturuka mu kanwa ke meza. Urumva? Ariko ibyo Imana ikabitegereza ikabibura. Ubwo ni urugero mbahaye.
icyo ni ikintu kigaragaza ko umuntu, urwo ni urugero rugaragaza yuko umuntu icyo yahawe atakigifite, kuko yakabaye agifite kiri gukora icyo Imana yagiteganirije. Ntabwo Imana yakigushyizemo nk'irobo, ahubwo yakigushyizemo ngo cyunguke. Wowe uri umurima, hanyuma yabibyemo imbuto. Iyo mbuto igomba gukura ikera ikazana umusaruro. Ariko uragera mu kazi cyangwa he ukavuga nawe amagambo y'urukozasoni nk'ay'abandi. Icyo gihe rero byumvikane ko wowe uri gukurikirana ibyawe. Hari n'ukuntu abantu bavuga ngo mu gusa n'abantu urimo ni ukugerageza kwisanisha nabo muri kumwe. Oya, kwisanisha nabo ashobora kuba avuga bya bindi bibi, ntumuhunge, ukamwiyegereza mugasangira, ariko ntumusangire ku magambo mabi. Ahubwo wowe ukajya ugerageza kuvuga kenshi amagambo meza, yo agenda afata, ni nka virusi, amufata gake gake kugeza n'Imana kandi igenda iguha imbaraga, kuko iba ibona uri mu kazi igushakamo. Ikindi kandi, ku ruhande rw'abavugabutumwa, niba wicaye hano kuri mikorofone cye no mu bindi, ugasanga imyambarire yawe warayihinduye nawe isa na yayindi y'abanyamahanga, icyo gihe ni ukuvuga ngo nawe ntukibuka, cyangwa se sinzi niba utabizi icyo wahawe icyo ari cyo, n'umumaro cyangwa se n'impamvu wagihawe. Ugasanga ahakabaye imbaraga z'Imana zo kubwiriza abantu b'Imana, wapakiyemo ibindi bintu. Urafata ku bya hariya, ufate ku bya politike, ufate ku byahe, ufate ku barwanya mu muhanda, ufate ibintu usanga byose bipakiye mu mutima. No mu kuvuga akenshi usange n'ibyo bintu uri kwivugiraho. Icyo gihe rero biragoye ko icyo Imana yaguhaye kiyizanira inyungu. Ibyo bintu bigaragaza ko utagifite, cyangwa se niba unagifite warabyibagiwe cyangwa ntubizi ko ugifite. Birahombya Imana, ariko nawe ntabwo biba bikuritse. Tugerageze dusobanukirwe ibintu, tureke kwibanda muri Bibiliya gusa. Ni naho kandi akenshi usanga dushinja abantu ibyaha, ariko twe tutirebyeho. Menya ko icyo wahawe hari impamvu wagihawe. Menya ko uri umurima wo kubibamo, hanyuma umenye ko icyo wabibwemo Imana itegereje inyungu yacyo. Umenye ko umusozi woherejweho nubwo uhawe kujya gucuruza, ugahabwa igishoro, Imana ivuga ngo nzagendana nawe. Ntabwo igiye kugendana nawe kugira ngo wirundanirize amafaranga gusa. Gira inyungu, ariko ikeneye n'izindi nyungu zinarenze izo ngizo z'abantu b'Imana. Niyo mpamvu yabwiye Petero na Yohana, aravuga ngo ntimukiri abarobyi b'amafi gusa, ahubwo mbageze no kuba abarobyi b'abantu. Muzaroba imigisha yanyu, ariko muzanaroba imigisha y'abantu b'Imana baza ku Mana, cyangwa se muzaroba ubwoko bw'Imana bwari bwaratataniye inyuma y'ishyamba, cyangwa se bwaratataniye mu ishyamba. Ese mukobwa, ese musore, iyo uri mu rungano uri umukristo, ubukristo bwawe uzirikana ko ubufite. Amagambo y'urukozasoni aguturuka mu kanwa mu gihe uri mu rungano, wibwira ko ashobora kuzanira inyungu Imana, wibwira ko bishimisha Imana. Ibyo ngibyo bitangira kuguterura mu kibanza Imana yari ikuzimo nk'intwari.
igatangira kugufata nk'ikigwari. Nyamuneka garuka. Kandi amagambo uvuze iyo ukomeza kuyakira, Satani yazana uyakira upakira mu mutima, rukuvuga ngo yo agenda aterura icyo wari warahawe n'Imana n'ububasha bwacu, yo akaba ariyo yitsindagira hahandi hari ya mpano y'Imana. Niho rero ibyo wavugaga nk'ibikino utangira kugenda wumva bihinduka, nawe ukumva wanabikora. Niba uvuga ku bijyanye n'ubusambanyi nk'uwikinira, hariho wumva kenshi abantu ngo Imana imbabarire, ngo amagambo apfuye mu kanwa kanjye. Ejo Satani azuririraho, niba ari abagabo ukorana nabo bazagusaba ku byo Imana yakuremanye. Niba ari abasore, niba ari abakobwa bazagutinyuka, cyangwa abamama bagushukashuke, bazatangira bakurebe ku gihagararo, bagukunde, bumve gusambana ntacyo bitwaye, bashingiye. Sibyo? Bene data rero, icyari gitumye nza nta magambo menshi, ndagira nkubwire ngo rinda icyo wahawe. Rinda icyo wahawe. Nutakirinda ngo ube maso, ugafata ibintu byose ugapakira muri wowe, ntabwo ushobora kuba umutunzi. Nakubwiye ngo umutunzi w'Imana nufata ikintu kimwe cyangwa ibintu bibiri akabishyiraho umutima, akanga ko hari ibindi bishobora kuza bikajya mu mutima we, kuko bishobora kuba byinshi cyane, bikavayotinga amategeko y'akazi ke. Kandi iyo habayeho kuvogera ayo mategeko, hari ibintu bipfa. None niba twarerejwe kuba ubwoko bw'Imana, umuririmbyi w'108 indirimbo yaririmbwe n'umunyasuwedekazi ati jye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe mu bintu byose kugeza ku gupfa. Ariko wowe ntabwo ufite uruhande uhagazemo. Iyo ugeze ku bavuga amafuti nawe uravuga, iyo ugeze aho bandika kuri TikTok bavuga ibintu runaka, agatima karakurya nawe ugashiduka wanditse. Ntabwo ufite uruhande urimo. Nyamara mu kuba uri mu ruhande runaka, ubwo nibwo bukire. Uko Imana ibona umutima wawe uri hamwe, pana kujya impaka ngo wumve urubuga rwose ugezeho bandika nawe usugumbwe wandike. Nunandika kandi hanyuma andika ibitandukanye n'ibyo bavuga, kuko wemeye guhangana nabo, wandika ibintu bishobora kugira abo bihindura. Ndibaza ko uvuze ikintu bwa mbere bakagutuka, ukavuga ubwa kabiri bakagutuka, mu bantu 30 cyangwa 20 bari kugutega amatwi, ntabwo hazaburamo usa nawe urimo uragenda abayorotinga amategeko y'icyamuhawe. Agatima kagakubita akavuga ati uyu muntu ari mukuri. Yanaivaho niba ari TikTok, Instagram, Facebook n'ibindi, akagenda umutima umukoma ngo ati biriya bintu uriya kuntu yavugaga ni ukuri. Ariko mwe muragenda ibyo musanze bikabahindura, ibyo musanze bavuga namwe mukaba ari byo muvuga, ibyo musanze bakora mukaba ari byo mukora. Icyo gihe ubutunzi buri muri wowe, Imana ashyize muri wowe, uba wamaze kubwica. Ntabwo ushobora kuba umukire ku by'umwuka. Ushaka kuba umukire ku by'umwuka, ukareba ibyo tureba, ukavuga ibyo tuvuga, tuvugishwa n'Imana, twerekwa n'Imana, usabwa kwiyegurira ibyo gusa. Ibiganiro byawe yaba ku muntu cyangwa ku bantu, yaba ku rubuga cyangwa ku mbuga, bikaba bituruka kuri ya mpano gusa yitwa gukiranuka, nta bindi. Ndabashimiye cyane. Ese uhagaze mu ruhe ruhande? Uwagushaka yagusangahe? Buri munsi turihana, Imana imbabarira amagambo apfuye. Uko ikubabarira amagambo apfuye, okira kubabarira.
ariko nawe ntushobora gushyikira ubwiza bw'Imana. Ntabwo ushobora kuba inkundwakazi ku Mana. Hari umuntu ujya kurwara akabimenya, bijya bitubaho, akamenya ko igihe kiri imbere atari cyiza kuri we, adashobora kugihindura. Bye bimbaho, akamenya ko icyo gihe kigomba kuza, Imana ikamwereka ko kigiye kubaho. Niba ari ibihe by'ubukrize akabimenya, niba agomba kugira utwo azigama akatuzigama, akamenya ko hagiye kubaho ibintu runaka, sibyo? Akamenya ko ibyo bintu runaka bigiye kubaho, akamenya uko yitwara. Ibyo ni ibimenyetso biba bigaragaza ko uri umukire imbere y'Imana, kuko nta kintu n'iki kimwe gishobora kuza kuba kimutunguye, kandi ayo makuru ntabwo ashobora kukugeraho. Haraca he? Aho yari kuza gutura watujemo ibivangavanze. Uravuga ko biba muri Kongo, ukavuga ko bibera i Burundi, ukavuga ko bibera muri Tanzania, kandi ibyo nta na kimwe ushinzwe muri byo, nta na kimwe kigeze aho gihuriye n'icyo washyizwe muri wowe. Bene data, inshuti z'umusaraba, kwari kugira ngo mwumve icyo bahugura. Niba mwarerewe kuba ubwoko bw'Imana, nimukomeze mukomere ku cyo mwahawe, icyo mwahamagariwe. Mumenye ko mwagiherewe guhamagara abandi, kandi ntimuzabahamagara mugira aho bari musanga bavuga ibyo bavuga namwe mukaba ari byo muvuga, ahubwo bazahamagara nuko mugera aho bari, ikibarimo kikaba aricyo kibahamagara. Hanyuma mwebwe ikiri muri mwe kigahamagara bariya, ikiri muri bo ntikibahamagarire kubahindura mwebwe ubwanyu, ahubwo kikabahamagarira kubamenyesha bo ubwabo icyo bari cyo, kugira ngo ikibarimo namwe gikora akazi kacyo kuri bo. Ubundi umuntu we hari ikintu kimubamo, iyo umugeze imbere ikimurimo kiraguhamagara, ariko ntikiguhamagarira guhindurwa nacyo, ahubwo kiguhamagarira kukwereka nyiracyo uwo ari we, kugira ngo noneho ikiri muri wowe, we watumwe n'Imana, kirusheho gukora akazi kacyo neza. Ikibabaje rero ni uko ibiri muri bo ari byo biduhamagara bikanaduhindura. Nimurekeraho. Ndabashimiye. Imana y'amahoro ibishimire. Mugire umugisha w'Imana. Ibihe byiza.